Yes, mabini nizeye kumusi wari mwiza. Nukuri pe ndashimanyagasani kandi ubwo nizera ko nabaduteza amatwi nabo bagize umunsi mwiza burya ngo rimwe na rimwe baratubwira nyine bundi nihamye. Turi muri isi twayisanzemo ntabwo ari uko twabihisemo hoya ahubwo twariyakiriye kuba tuyirimo. Hanyuma rero mu byo twasanzemo nuko twasanze harimo ibyiza kandi hakabamo n'ibibi bikaba bisimburana. Uyu munsi wawishimye ukishima imyaka 2-3-5 mu mwaka wa gatandatu kababara birumvikana. Hari none nababara kenshi mu buzima ugasanga barabazi imana batariko mana twebwe batariko twebwe mana waduhoye iki harabahora bishimye cyane wenda bakababara gake gashoboka ariko bose si uko bazi kuraguza neza nta nubwo bazi muri ayo yo munavuze kuraguza abantu baragira ngo nibi muri ayo nabira tujyamo mu nsengero twa twagiye guterekera kuko uwo Yesu cyangwa Yesu cyangwa Isa cyangwa intumwa y'Imana Muhammadi tuvuga Imana imuha amahoro n'umugisha nkuko abavandimwe bajya babivuga bose nta n'umwe ukiriho uri kubyumva bose abafite onosi n'ukuvuga ngo nta n'umwe ukiriho rero ubundi n'abakura mbere bacu bajyaga guterekera n'iki babaga bagiye kwambaza abasaza bakuru bitahiye kugira ngo babafashe babasabire aho bari babwo kubona imbaraga noneho bazanya aya madini azatubwira ngo ni ibishenzi azatubwira ko ari bibi ariko ubundi wari umuco wacu kandi bemeraga Imana kandi baranaterekeraga nyine bagarasenga nkuko tujya guterekera mu nsengero tujya guseka noneho kwa padri ho ndabakunda buri abaterekera neza uzarebe na wa mwotsi none hari umwotsi bagira ni mu nzogera ni muki ubucumba none unazama nkuko kera babigenzaga kera iyo bajyaga niyo mpamvu tujye tuvuga cyane ni ukuvuga ngo niyo mpamvu tuzazana abantu b'umuco bakabidusobanurira wenda rimwe na rimwe abantu barabivuga bakabateka rimwe abantu nyine bakatubeke ariko pe kuri akuntu abacu bemeraga n'ukuntu banyine baterekeraga n'ukuntu bayiramyaga n'ibindi nibyo ahubwo nuko byo baje babyambitse amakanzu yera wenda nta yindi myenda yari iri mu Rwanda yes naho ubundi ni kimwe nta Imana zacu zitandukane basobanukirwa turashaka kuzazana impuguki mu by'amadini n'umuco bakadufasha yes munsi rero nyine ndumva umunsi wanyu wiriwe neza kuko dukomeje kwihanganisha bababaye babyakire nuko ariko ejo bizagenda neza ariko uyu munsi ndabona hari inkuru rwose ngiye yansekeje nkiyibona sinari nzi ko kasho igenewe abantu ariko niba inka nazo ziba zigiye kugororwa ariko icyiza cy'inka ntabwo bazishyira mu bikuta bine wenda pake bayishyira ahantu hasa n'ahazitiye ariko ntabwo bazishyira ahantu hazitiye abari kasho ngo ni hagati y'inkute nke harya niko ya Bugesera ngo inka zatawe muri yombi rwose muri yombi zatemuriyo mbinazo zicishwe inzara ngo zashavuje abantu nibo bashavuje ngo zafashe ariko iyi nkuru yanditse kwiriba iraturuka kuri kubutumwa uyu muvandimwe witwa Nibarirame ni Nameke gisa n'intwari yanditse kuri Twitter avuga ngo inka zimaze iminsi 3 zitarisha zifungiwe mu isoko ry'umurenge wa Ririma mu karere ka Bugesera ngo zonye mu byatsi byameze aharimo kubaka ikibuga cy'indege inka yishyura amafaranga 150,000 nubwo yaba itanayagurwa izi nka zirimo kwicwa urubozo umwanzuro w'akarere ntabwo ari uri feya agahita atagira honorable minister wa Minaloke ngo dufashe hasi Bugesera izimusubiza ngo ikibuga cy'indege cya Bugesera ni icyanya gikomye hashingiwe ku byemezo by'inama njyanama inka ifatiwemo isubizwa nyirayo ari uko amaze kwishyura amande angana n'150,000 ni ibiciro byemejwe n'inama njyanama y'akarere ka Bugesera na wahita atagira Minaloke atagira n'intara y'iburasirazuba ariko bijye nkimara kubona iyi nkuru icyambere buriya wenda nuko abantu bajya bavuga ngo umusonga wundi ntukubuza gusinzira ndababwiza ukuri intara y'iburasirazuba aborozi boneshereza abahinzi umuhinzi agahingira kugira ngo umworozi azaze kumwoneshereza ugahinga ubizi neza kutazasarura biza gutuma banakora itegeko bakuraho ikintu cyo kuvuga ngo hari ahantu ho kororerwa hazwi kororerwa kuragirwa kororerwa mu mafamu ni ukuvuga ngo iyo ufite ifamu kubera ko ni ahantu hanini ni hegitari 2-3 cyangwa enye inka zawe rwose zitemberamo nta kibazo umushumba ari kumwe nazo aho nahawe ariko niba rero uzi ko woroye ukaba udafite ifamu ugomba kuyishyira mu kiraro itegeko rirabivuga neza ntabwo wemerewe kuragira ku gasozi
impongo hano atari mukwawe ntabwo inkazi yes uyishira mu kiraruka yishakira ubwatsi ikaza ikabari wizajya ibufatira rero rimwe na rimwe nuko nk'uyu muntu wanditse wenda kuri Twitter icyambere iryo tegeko rirahari ribuza kuragira ku gasozi nk'uko nawe abivuga ahubwo ikintu byanteye kwibaza tuzabaza Minem Fry ikibuga cy'indege ko twari tuzi ko bazagira vuba vuba kirinze kumeramo ibyatsi bigenze bite noneho wumve n'ukuntu aboroze rero rimwe na rimwe nabo bajya bateza induru ubundi afashe kokayuya akagenda akahira yes akagenda akahira ubwo bwatsi akabuzanira amatungwe atarinze kujya kuragiramo ngo arenge kwitegeko yabiki aho niho ikibazo kiri ukuru ubu ngubu ntago ari nabugesera gusa cyangwa mu birasa ego ko nyagasani ukagera no ikigo cyagabiro akajyana mu rugo agahereza inko bwatsi cyangwa wena yize ngiye kuvuga ngo kuragira ikigo cyagabiro ubushize babibazaga mameya wa gatsibo nabwo bafatiyemo amatungo ko hari ni gihe borozi bashaka kuzana ibintu byinshi banga gutanga amafaranga yamande nkuko itegeko ribivuga bakabiziteza cyamunara ari ku kintu ikiriho rero yari mwe abantu tujye tunafashanya nibyo duhora tuvuga tuti umutekano w'imibereho birumvikana icyambere uwo mutekano w'imibereho dufite itegeko ritugenga ubwo rireba borozi muri rusange ritubuza kuvuga ngo nitwemerewe kuragira ku gasozi rero kugira ngo umutekano w'imibereho uboneke uraboneka ari uko twubahirije rya tegeko dufite noneho ubwo niturangiza mu bwenge Imana yaduhaye na ya mibare duho twize njya mbwira abantu ni kwiga imibare n'icyo kintu gifasha mu buzima ubanze utekereze ku itegeko rimbuza kuragira ku gasozi ariko hari ya mu kibuga hakaba hari ubwatsi bwiza butoshye mu gihe imvura iri kugwa nabi wenda hano mu Bugesera amatungo yacu atarabona ubwatsi wafasha kayuya cyangwa ugashyiramo nabakozi nge nashyiraho nabakozi nka ugenda nkabwira abantu bagafata kayuya bakagenda kuko no ikintu cy'ambere burya no kujya kuhahira niba ari ibyatsi biraho nyine by'ibyatsi nta kindi kintu birimo kumara kimwe mu bintu abaturage birengagiza iyi gahunda ijyaho ntabwo kwari kubakumira kugira kuragira ku gasozi gusa icyambere ifumbire yabo yapfa gubuze kuko zigenda zinyanyagiza hose zanyanyagizaga ifumbire ahana hari hose kandi uyu munsi nibwo umuntu ashobora kubona ifumbire nyinshi kuko inga zirimo itsinderega n'abahinzi bagahinga bafite umutekano nabo agahinga imyaka yavuga ati mfite umutekano urumva erega buriya tujye tunabwizanya ukuri kuragira kuri inka zikaragirirwa muzindi zanateranaga indwara ugasanga niba ari cyorezo giteye kise gifata indwara zose cyarimwe mu bigaragara itegeko ryari rigiyeho n'abaturage babimenye leta keshi kiraho itegeko kugira ngo rirengere nize gukemura n'ibibazo rikureho izo mpaka hagati y'umuhinzi n'umworozi burumwe amenye ngo ibyanjye mbikora nta nundi amenye ngo ibyanjye mbikora gutya abaturage bakeneye kubanza kumva ko ibyashyizweho ni inyungu za ikiri no kugenda bakahira ubwo bwatsi bakabuza baraba bakuyeho ishyamba rishobora kuba ibyo bwatsi rishobora kuza kubateza imibu uri kubyumva iyo mibu ikavamo indwara turacyari mu mutekano w'imibereho ubwo turacyari uburyo bagombaga kubikora bwiza kugira ngo bibafashe kubona wa mutekano w'imibereho noneho niba amaze kwahira arabuzanye abuhaye amatungo ye kandi rero buzashibuka n'ubutaha mu gihe batarahubaka akomeza ajya yahira inshuro nyinshi zishoboka ikindi yafumbire ye nk'uko wabivugaga koko ntabwo iri bugende ngo zigene ziyitagaguza mu nzira araziraguma mu kiraro iwe akone yafumbire oya ngiye nabonye abantu uziko ihene mama bi umuntu afata ihene eshatu zikamuha ifumbire akayigurisha niba adafite n'ahantu agira dore n'ikindi nanone urumva yarenze ku itegeko none kubera ko yarenze ku itegeko bamuciye na yamande ibyo 150,000 nk'uko bigenwa n'itegeko noneho iyo utanze amande umutekano w'imibereho yawe ntubuhungabanye hejuru y'ibintu wowe ubwawe wikoreye wafashe inka zawe cyangwa ihene zawe ugashorera utikanje kuragira mu kibuga azi neza ko akoze amakosa azi neza ko arenze ku mategeko erega burya no kujya mu mutekano w'imibereho uboneke nuko twubahiriza amategeko ikintu kimwe abaturage bagomba ku understanding bakacyumva bakakimenya nuko leta ibintu byose ishyiraho intego yayo nuko umutekano w'imibereho yabo utungana hanyuma rero tukibana kubona iyo nkuru tukabona ni n'ubu butumwa uyu muvandimwe yari yacishije hano kuri Twitter icyo twasigaye twibaza no twasigaye waravuga ngo bazicishije inzara noneho twibaza bo hagataho mu itegeko se haba harasigaye mu cyuho iyo zifashwe bigenda gute reka tubanze twumve agronome veterineri w'akarere ka Bugesera uwitonze abanza dusobanurire hanyuma tugaruke mu kanya ukavuga mu bundi n'amasaha 48 n'inishi biri akaza kuzuba yaje gombora yishyura amande
nuko amategeko kubivuga iyo ayo mande ayo masaha yashize nuko zitezwa cyamunara zidashyirwa ku isoko hagatanga itangazo abantu bakaza kubibinga nuko ngo nubwo bishyirwamo abantu kugenwa agaciro hari senda tugasinda kajanirwamo nyine by'amasoko masoko iyo basanze hano bitari bitagaciro icyamunara inasubirwamo noneho byo nabyahara n'agaciro itungo rifite urumva nk'inzu z'umuntu 500,000 ukaza kubona 500,000 ngo kare muri cyamunara ntabwo byemewe kuko kari bisenye ku mwanzuro uvuga ko havanwamo iyo ugurije bavanwamo y'amafaranga y'amande n'ayo muri iyo minsi ibiri yayatunze ubundi bakahasigaye bakayasubiza nyirayo ayo y'amande yirwe umwanzuro uvuga ko bitajya muri cyamunara ubwo ikigihe cyo kiba cyarangiye iminsi ibiri yaje. Yes mwabyiyumviye rero agronome yes, arabisobanura. Yes, ya ni ukuvuga ngo aravuga ngo iyi nka zifashwe nka gutyo zarenze ku mategeko. Mm. Barazifata nyirazo asabwa gutanga ayo mande nk'uko yemejwe. Mm. Indoki inama njyanama yirefeye kuri iryo tegeko yashyizeho 150,000 kugira ngo bacireje. Pierre wa karere ka Bugesera we tuvugana. Yes, ku itungo rimwe ihene ni 50,000. Impamvu ni ukugira ngo bace intege abo baruko babonaga ko abantu nibumva, aborozi nago bumva. Ntibashaka kumva gukurikiza rya tegeko. Bashyiraho amafaranga make n'umuntu akavuga ati nta kibazo ndagenda ndagire ayo bari bunce ndayatanga. Nacyo bintwaye. None bashyiraho menshi kugira ngo uwo koko zizajya zifatwa bajye nyina ajye yumva avuga ati buta nago nzongera. Nkurikije ukuntu ndi kubona ubwinshi bw'izinka. Ewe, ibyo ari gukora n'ubundi nyine yabekoze kuko yaboze ikindi cyo kuvuga kuko ni nyinshi aya mafaranga. Hmm. Nubundi kandi urabona zimwe uzi erega umuntu umworozi utunga inka zingana gutyo ntabwo ari umuntu uciriritse wowe ya ni wa muntu w'ingagari. Hmm. Wowe rero kuyatanga nubundi nta kibazo kuri ahasigara gasiga hanganye wenda n'abashumba be bagiye kujya kuragiramo ushobora no gusanga ari kibamba wibereye yani Kigali. Hmm. Ahubwo icyo gihe arayatanga asigara hanganye n'abashumba niba rubirukana birukane cyangwa niba rushaka abandi bashaka uyu muntu nta kiri kiri cyo kuvuga no kuzigurisha gusiga kuko urumva ratubwiye ko itegeko riteganya iminsi ibiri amasaha 48 amasaha 48 n'ubundi baba barimo kuzitaho ntabwo bazicisha inzara kubera ko dufite nanone itegeko rivuga ko amatungo na agomba n'inyamaswa bigomba kwitabwaho. Mm. Hanyuma rero iyo amasaha 48 arangiye wowe nyirazo ntubukemere gutanga amande 150,000 baziteza cyamunara muri process yo guteza cyamunara ye noneho barangiza bagakuramo ayo yagiye mu kuzitaho abazirinda yo bahembwe ubwatsi bazihaye n'ibiki byose barangiza sigara bakayaguhereza weho nyirazo ahubwo hari ni waho zambira ya mande ye ntago avamo nyine bakuramo ayo mande bakuramo mande yego urumva kuko urumva ubundi nka yakijyambere izi nka za kijyambere nta iri munsi 150,000 yego urumva rero nimba bayiteje cyamunara bagatanga ibyo 150,000 cyangwa ibyo 480 inka kuyitaho wenda muri iyo minsi ibiri kabyo byari byatwaye wenda 100,000 barafata bya 100,000 bafata n'ibindi 150,000 nabo 250,000 balance isigara niyo gusa icyo nzi namenye nuko ahubwo aborozi iyo nk'uko bakibambariye bari nk'inaha cyangwa ari nko mu mahanga butumwa bugatinda kumugeraho iminsi ibiri gashira bagateza cyamunara bateza cyamunara kuko batakemerewe gutanga amande ahubwo agahindukira akabari wuza muri cyamunara akazigura erega amatungo y'umuntu burya ni nk'abana be ya abari nk'abana be ariko nyine urumva ko uko byagenda kose uyu muntu abayizize bamukiriye itegeko ry'ubuzima bwiza arirengaho kandi hejuru nuko reka nkwereke mabi uko byagenda kose wa mugandi kintu uvuze nicyo nta muntu watunga inka zingana gushyira umukino arewe urabona ntabwo yari bari babandi bagenda ngo bafite amana atagira inzara bakamanuka bakagenda bagacuba ubwatsi ko ndakeka icyo cyo nawe bakumira mu kibuga niba inka zagiye zikagerayo yajyayo akaba ya ashobora kuba bagenda bagakata ubwo bwatsi ubundi bakabuzanye babyita kwahira amani namwe niho kaza ari by'abadotcom ngo katubwatsi ariko bono ushobora kugusanga wenda nanjye ntarahiye ariko ari ukugerageza kumva neza ururimi rwacu nubwo nanjye ntarwo nzi ariko gusa nimba ndabona nanone ngo Kigali ho baramagana abibi ibyapa bakangiza n'ibindi bikorwa remezo ku mihanda akomerose ahubwo umuntu wazanye isoko ry'inyuma buriya mana ye papa ku ruhande rumwe inyuma aba bana bo mu muhanda barakubwira bati nizo zidutunze twirirwa dushakije udukopo mwakwema abasostomate none amakanya mubona amakanya yarashize iwanyu mukagira ngo ajya he nibiko n'amasorori
umuntu yikoreye icyapa n'amasafuri icyapa cya 40 umunsi perezida ugaragaye negata ukiraye uri ari akikoreye ku manwa kobera ko bare bagikuyeho bagisimburije cya 60 ngewe nzi abantu batuye mwese mu mudugudu wa Gakoni simvuze umurenge n'akagari biherereyemo na karere niba Kigali igira imidugudu ya Gakoni myinshi ndabasuhuje mukomere mwese icyo nabonye cyo n'ukuri izi nyuma zateye abantu bajya kwibivyapa n'ahandi babijyana cyane ukuzi ko umuntu ararira inzu yawe akaza kuyitobora niko bararira biriya byapa uwo mudugudu impamvu ngo utanze mu rugero amasibo yawo yaguze ibyapa yakoresheje ibyapa bya bindi isibo isibo mama we jayo none nanu sanga hari na kimwe kigihari bagaruka ubwira barabisyaze byose babimaze rero mama nyagasani uwazanye isoko ryo gusyaga inyuma cyambere n'ukurengera ibidukikije kuko bira byumi yo bigiye babijugunya aho babonye hose mu bidukikije byangiza ibidukikije gusa bikora bibindi bikore nyine nibyo n'icyambere nyine n'ukurengera ibidukikije kugira ngo bive muri environment hanyuma bijye gukora bwa ibindi bikoresho icyo ni kimwe mbo abana bo mu muhanda nk'abantu basyaga nyine bikaba bibatunze arakubwira ati Imana yarakoze uwazanye iryo soko muri iki gihugu yagize neza ariko kurundi ruhande rw'abajya gusyaga bagasyaga bidashaje bagasyaga ibizima bifite umumaro amasafuriya y'abantu rega urahumbya gato ya imbabura barazijyana amasafuriya barayajyanye ibiyiko byashize amasorori bare ni ukuvuga kubera icyitwa icyuma apfa kuba kirabuzwe nk'ubu ngubu hagize muri abo batunzwe no gusyaga ageze hano muri studio ibi byuma byose yabimaramo hari umwana nzi yagize gutya afata isuka ya mama we ayivanaho uriya muhini ajya kuyigurisha kubera iki none none kuza ni nka bombo cyangwa urindazi isuka rwose akaba arayitanze ati nta kintu izi za nyirabunyagu n'izikibabu mago nyine akubwira kuvuga ngo kwakundenda nk'amago wenda y'i Kigali nk'umuntu ashobora kuba yarari nk'irembere ku irembo ku muharuro arimo nko gucunga arimo nko gucunga utwatsi akibeshye gato akinjira mu rupa uragaruka ntacyo uhasanga niba ari kupakupa wari ufite niba ari sikateri wari ufite icyo wari ufite icyo ari cyo cyose baba bamaze kukijyana gipfa kuba ari icyuma rero ni ukuvuga ngo umutekano w'ikintu cyitwa icyuma muri Kigali nawo ntawo kubera iri soko ry'abasyazi noneho tugiye gushaka n'umutekano w'ibyuma muri Kigali usanga no mu byaro rwose ibikoresho byarashize cyane kuko ikibazo nanone ureba ni ukuvuga ngo nk'ubu ngubu iyo ugiye kureba uburyo ibyo byuma bagenda babitwaramo cyangwa ibi byapa babyibamo babyiba nijoro noneho watekereza ko mu mudugudu twishyura amafaranga ngo y'abaturarira irondo nabo tutajya tuba oya none se nyine ikibazo ni iki urumva umuturage ku manywa ni ukuri ku manywa mbonye umuntu arimo kwangiza igikorwa remezo ntabwo namworohera ntabwo kuko erega umusoro ntanga nawe wowe amani na yemi dutanga niwe yivamo ibyo bikorwa remezo kandi rero buriya uko nkwiye kumva ko rero ibi ikorwa byavuye mu misoro nagize mu ruhare ntawe ukwiye kubyangiza ndeba icyo rwose gikwiye kuba ni ukuvuga ngo gikwiye kuba inshingano za buri muturage nyega ko n'umuturage wibeshye ukarandura icyapa ku manywa ahubwo banagukubita izo bagukubita za kwica cyangwa polisi bajya kujya kugeraho ngo bagukize bakunogonoye ikibazo rero banyiri ukubyiba bitwikira ijoro ahubwo noneho nkibaza abaturindira umutekano n'injoro aba banyerondo kuko abaturage nanone nturi mu barenganye ngo nose bazarara bicaye iruhande rw'ibyo byapa hari abantu tugira bitwa abanyerondo harya ni inkera gutabara oya biratandukanye inkera gutabara ni umutwe w'ingabo uzwi ufite n'umujenerali uyobora noneho bari abo mu mudugudu bari n'abanyerondo ngo b'umwuga yewe ariko babyita ese mabireka twibaze kuri iki kibazo ubundi irondo ry'umwuga rigira umuntu risuzuma ko imikorere yaryo ikora ba nyekereza ko ari mu nzego z'ibanze nimwo nko kugari cyane ariko mu bigaragara nasuzumwa rikorwa kuko irondo reka nkubwize kuri mabi ngewe hariya ku gisozi rwose mubimenye turarembera gerageza mbishyira no kuri twitter ntabwo inzego zose z'ubutegetsi nagariho nyine hano ku kibanza aho bita ku kibanza cya perezida ntabwo sayine wagenda abajura barakumbura amanuza mfite abajura ngewe gaze maze kugura inshuro ntabara baterura ikinuza ikicupa nacyo baragisyaga hari umuntu wambwiye ko ngo ari irondo bakorana n'ibyo bisambo akavuga ati wowe
genda ahubwo mucungira umutekano ari wowe yes bari mu byo barabibashinja isambo kikagenda kikajya kwiba umunyarwanda w'umwuga araho ngaho nabyo barabibashinja ko abanyarwanda bashobora kuba erega dore ikibazo igitekerezo cyari kiza bitangira pe igitekerezo cyari kiza ariko rimwe na rimwe hari ukuntu abantu bubaka ibintu ukaza gusanga amafaranga ya contribution abaturage batanga haragenda ajya hirya mu bintu bijyanye na administration cyangwa se na za logistique bisa agenda anyura ku rumane no aza kugera ku munyerondo nyirizina ni 30,000 bahembwa kandi 30,000 tubwizanyije kuri ntago byatunga umuntu w'umugabo rwose ngo umbwire ngazatunga umugore n'abana bivuze iki bivuze ko kumanywa na wajya gushaka kandi kazi kamutungira umuryango yarangiza irondo rikagera naniwe bivuze iki saa 5 saa 6 bararyama bakiryamira abo bajura rero nabo bahaza ukuntu babacunga nyire barabizi aho baryamye barimo kugona baba babumvisha bagashyiraho umujuru urimo kumva bagona bakomeza kugona ubundi nabo bakajya gukora ama operation ufata umuntu wa mugani uhembe 30,000 ukamurindisha umutekano uri mu mudugudu w'abakire bafitemo amamiliyari n'amamiliyari urambwira ibyo bintu byazava igitekerezo ubwacyo ni kiza ahubwo icyo bakwiye kureba icyo umutekano wo mu mudugudu wari mwiza cyane iki nzego zikwiye kureba rero zikwiye kuko nk'umuravuga baravuga ngo umudugudu ugira abanyerondo batandatu kandi nkubwije ukuri byonyine umudugudu dutuyemo ni munini pe kuburyo abanyerondo batandatu badashobora kugenzura byo urumva erega n'abajura nabona nabo bazi ubwenge kubacunga se ngo barimo baragenda reka ndyemere ngo baraye bagenda buretse ko no kurara ugenda paka bukarinda buca umudugudu kawuzenguruka wose nshana sinzi ko byabara jahabasha babandi bakoze ikose impamvu inzego z'umutekano zibishobora uzarebe ikosi bajya gukora umwaka ukarangira ituma koko aho umuntu ebana batandukanye abari umuntu nyine wakamiritse muziranye yagarutse aravuga uti ntagari wabonera rindi nicyo rero kimuhesha nuko uburyo baba abayarabonye ayo mahugurwa bimugira umuntu ushobora kurara koko arimo kugenda bukarinda buca bigashoboka ariko aba banyerondo bacu bafata hirya ngo baba training inzego dore hari anyamabona ku kagari ngo barimo baraba training ngo abashyashya bajye gitondo gusa wenda bagabukubita uniform iryo joro agahita iryo joro urundi agahita agira gute ngo ngiye kurara irondo abo bantu rero wiriwe ari mu gifundi winaniriwe utarabonye ayo mahugurwa kakaye nk'aya bo mu nzego z'umutekano babona kugenda ku kanya agasinzira biroroshye kubwira tukongera amafaranga y'umutekano ariko bakongera abantu nukuvuga ngo bakongera abantu buri kanya wakishyura amafaranga ukoreka ngo bwize ukuri amafaranga abantu bari gutanga bagura ibindi bikoresho byibwe niyo menshi kugira ngo rero nibura umudugudu urindirwe umutekano n'abanyerondo neza birasaba niba abantu batari munsi ya 12 cyangwa 18 nibura noneho wenda ukajya kureba ukavuga uti abaturage ubwo ngubwo bizasaba ko bongera amafaranga uretse ko njyewe kugeza ubu ngubu mfite n'ikibazo kuri management y'ari amafaranga kuko iyo ubajije ba nyir'ubwite nta n'umwe ushaka kugaragaza ukuri ngenda byibuka hari umudugudu nigeze ngiramo abaturage basaranye igitifu umurenge bati mbere yo kugira ngo mutubwire ngo nitubagurire uniform mubanze mutwereke management y'amafaranga dutanga buri kwezi ajahe akoreshwa te akoreshwa iki gitifu yabonye icyabasubiza se yari igendeye ako se wamugani niba umbwira ngo umudugudu ugira abanyerondo batandatu kandi ugirwa n'ingozi n'ingo 100 batandatu kuba 30 sibijana na 80 wenda da ushyiraho ko rimwe mu mwaka bashobora kubagurira inifomu byabo biba binashaje ni rimwe mu mwaka ntihagire umbeshya ngo babigura kabiri inkweto zo hari nabo babona biyambariye ibisupurefuse biyambariye rugabire abambaye bodaboda aya mafaranga mugani wafite ibindi binakoreshwa afite ibindi bintu bakoreshwa bitazwi ariko pe njyewe rwose na prefere bavuze ngo nitwongereho nakongeraho ariko nkizera umutekano wanjye kuko urumva kugura ibikoresho buri kanya ejo waguze televiziyo ejo gaze ubundi frigo byose bagiye babitwara buri kanya kugira ngo mwumve ngo na grillage basigaye baza bagashyiramo ino iterura imodoka babayita ijeki grillage bakazegeza ntange wubwa ngo ipiki gusa ndabona ariko abaturage b'i Rusizi bo barashyiriweho uburyo ngo bw'ikoranabuhanga bwo gukurikirana imihigo bakavuga ko ngo ku munsi w'ejo ari bwo babibagejejeho hanyuma n'umuryango utegamiye kuri leta wazanyiye gahunda
gahunda ariko ntabwo bakorera hano mu karere ka Rusizi gusa kuko nabonye bavuga ngo babitangirije no mu karere ka Ngoma ngo bakorera no muri Nyamasheke bakorera muri Nyamagabe bakorera muri Nyaruguru muri Rusizi muri Gatsibo yes no muri Ngoma ariko aravuga kuri koranabuhanga ushobora kurikoresha ufite smartphone cyangwa ukoresha computer cyangwa se ufite na telefone isanzwe ngo uzajye ukurikirana nyine imihigo ya karere ngo ahigeze gusa ni kwa kundi bareshya abantu ngo igahunda mu gutangira abantu bayikoreshereza ubuntu ariko mu minsi iri imbere bazajya babyishyura nyuma yuko wenda yaba ari nka smartphone yawe irimo internet uzajya unabanza ubyishyure nyine bavuze kuzajya byishyura batabona mayo gukurikirana iyo mihigo akarere kari kugenda kese imihigo kuba akarere ngomba kumenya imihigo aho igeze ngewe ni ibintu nkeneye kugura kugira ngo mbere cyane akobe nuko erega kibazo nuko igihugu cyacu wenda abashobozi bw'abaturage butari ku rwego rurenze ariko ubundi ahandi barabyishyura n'amakuru aya ngatwe twirwa turebera ubuntu abandi barayishyura rero sasa cyakintu cyakintu ariko nibyo nkubwire tujye tumenya igihe turimo niba tutari muri cyo gihe cyo kuba umuntu yanumva ubundi ni inshingano z'uwakoze iyo mihigo kugira ngo ayimenyeshe abaturage aho bigeze iyo bije mishingano zawe rero wirengera na coste kuko nge n'uburenganzira bwanjye ubu n'ubukuru wajya kunyishyuza ibintu ibintu ugomba kumurikira n'ibyo uvuga ubundi nk'ayo mafaranga abaturage batanga yirihona hakeneye gutanga raporo mu baturage uko akoreshwa dore kandi ibyo nibyo bibangamira umutekano w'imibereho myiza Je ni cyo kintu mbona abakeneye gutanga raporo kuri ibyo bintu niba twahigiye akarere kacu umuturage akeneye kumenya ngo tugeza erega abaturage kuko twabivugaga bari abayobozi batorwa nibo bafatanye nabo kugira ngo imihigo isohore so bisaba iki umuntu yakoye abaturage bakagira ngo tugeze urumva yego ni igikorwa cyiza uwo muryango utegamiye kuri leta wuba wazanye ariko urumva ruje no gucuruza mu baturage he gucuruza nako bwo rubufasha oya ni igitekerezo cyiza kubera ko igitekerezo ni iki abaturage giye bakomeje kujya binuba hirya no hino bakavuga bati bo duheruka twumva ngo bame abarahiga ariko ntituzi ngo ni ibiki biri muri iyo mihigo ntituba tuzi ngo ngewe mu kagari kanjye bashyizemo ikihe gikorwa basi ngo menye ngo kuko mundi urabona mu mihigo biba bipanze mu bihembwe bizakorwa mu gihembwe cya mbere bizakorwa mu gihembwe cya kabiri cy'amezi atatu icya kane gutyo none niba mu kagari kanjye wenda baravuze ko bazaduha amatara ku muhanda bakabivuga ko bazabikora mu gihembwe cya kabiri ubwo no kuvuga ngo ubundi igihembwe cya mbere ni ukwezi kwa karindwi kwa munani kwa cyenda igihembwe cya kabiri ni kwa cumi ni kwa cumi na kumwe ni kwa cumi n'abiri bivuze ngo nimbona kwa cumi n'abiri kugeze ntako nipoto barashinga izajyaho ryatara nkabona itariki 25 zirimo ziragera 28 zirimo ziragera icyo gihe n'uburenganzira bwanjye kubabaza ntariko se uyu muhigo mwari mwashyizemo kwari ukugira ngo gusa mwuzuze igitabo cy'imihigo kigende kibyibushye kwari ukurangiza umuhango byagenze bite kandi ubundi abantu bakwiye gukora imihigo bazi ko bafite amafaranga icyo mbonye mbo amande ari kwibaza ngo kubera iki ngomba ko umuntu yishyura hari ubusanzwe ba mu nteko bavuga imihigo igeze bakavuga n'ibiri gukorwa icyo gihe batanga amakuru bahisemo ko abwirwa abaturage ariko iyo wishyuye bivuga ngo details zose oya ngiye urazibona uyu muturage bamugomba kumuha aya makuru icyo ni cyambere inshingano zabo ariko nubwo wayatanga ushobora gusanga tuzuye yose bagomba kuyemuha uko angana ubundi bakabaye bahiga bakamanuka bakavuga ati umuhigo wacu uhagaze utyo buri kagari n'umuhigo wako no si habaho inama rusange se z'abaturage inteko rusange z'abaturage ziba buri wa kabiri urumva nyuma ya saa sita umudugudu akaza akavuga ati muri aka kagari kacu twahize ibi bintu urumva no wa muturage abakeneye apudete erega igihugu cyashoye amafaranga menshi ngo tujijuke igihugu cyigishije abana bacu bamenye gusoma ngewe niba ntazi no gusoma umwana wanjye ararangije arabizi azaza nyereka ati wari ubizi mukecuru burya muri aka kagari kacu bahize ko bazaduha umuhanda wenda waraterite imvura yajyaga igwa tukanyerera bikatuyobera n'iki ese mwana wa bahize ko uwo muhanda waraterite bazaduha mu gihembwe cya kangahe cya gatatu kiva mu kwa mbere kikagera mu kwezi kwa gatatu mu kwa mbere turebe niba hari imashini yaje mu kwa kabiri niba hari imodoka mu kwa gatatu niba ari nidusanga bitari gukorwa igihembwe cya gatatu kikarangira dutangire tubaze nk'uko wabivugaga tujye mu nteko z'abaturage tubaze tuti gitifu nubwo wewe utari meya ariko dukeneye kumenya ngo kubera iki twasezeranye kuki bitakoze urumva rero ni icyo navugaga ntabwo rwose hakenewe ko
umuntu yakishyura kimwiriwe ati rondo rero ati rikora kumanywa ati naho ninjoro hakora police naho amafaranga y'umutekano yishyurwa nayo kugura impuzankano zabo mana yanye we mari mari aho ari aho mari uraho impuzankano zo kwambara kumanywa Polisi. Ni polisi. Hanyuma amafaranga y'umutekano mutanga nayo kugura impuzankano n'amatoroshi wamenya ari ibyo nazankoni mba mbona bitwara none se ko mubagurira impuzankano rimwe ngo biba byarabacakagurikiye abandi byaracuye ubona bitakigira ibara bamwe mbona bambaye bodaboda abandi bambaye rugabire abandi bambaye isupurese byahengamye abandi bagize amahirwe ariho nk'uwagira amahirwe akagira nk'umuntu umuha nka timba yahengamye ariko imwe yagondamye yewe ni ibibazo ibingibi tuzabisobanukirwa neza imbere hanyuma jamari buruseri rero nawe ngo iyo ndirimba umuhaye ngo yohana ngumva ngo narayemeraga n'umucuti wanjye ndabashuje wowe na Rufredi na madamu mwese iburuseri mu bubiriyi ngumva ngo ku gihe cyabo ngo iyo ndirimba ngo ku gihe cyabo we n'umuntu witwa Alfredi ngo mbese ngo nga uba wabakoreye umuti imana yanjye dore nyakubonda ubundi umuntu aragenda agashyira ko kupe neza neza hano ariko ngo hari ikibazo cy'abantu bo yes ikintu cya mbere urabona nka VUP kugira ngo ijye gushyirwaho VUP vision umurenge program bayikizeho n'ubundi bagamije kugira ngo bazamure umutekano n'umubereho w'umuturage iterambere ry'umuturage abantu b'ubushobozi buke babasaza n'abakecuru badafite imbaraga zo kwirirwa batigita nk'uko namwe mutigita mushaka ubukaro boba none se ko elegani niba statistique yerekana ko muri hafi 70% byanze bikunze muzadukorobana nibyo nitegeko ariko ni nako bimeze niko formule imeze noneho baravata abasaza batakibasha gukora reka tubagenere imayo amafaranga bazajya bafata y'ingoboka ya buri kwezi hanyuma bafite ingufu dushaka imirimo bakore noneho nibakora tubagenere amafaranga noneho babashe nyine kubaho birumvikana cyangwa se ubundi hari harimo ndirango baranabibajije mu nama y'umushyikirano 2018 cyangwa ni 2019 igihe umuturage yabazaga ati nyakubaha perezida wa repubulika mwadushyiriyeho VUP aho twafataga inguzanyo tukishyura n'inyungu y'abiri ku ijana ariko ubu barabizamuye babijyanye kuri 21 nko mu yandi mabanki cyo genda byibuka guverineri wa BNL yabanje gushaka kubwira perezida ibintu bitari byo reka perezida yamuranga ati ndajya gucukumbura nyuma yo gucukumbura ku munsi wakurikiyeho umushyikirano bazanye informasiyo ziritoka ariko ko basanga ikibazo umuturage yabajije cyari cyo basaba itabonye barabwa toya oya ntabwo ariyo kuko urumva zira n'inguzanyo zashyiriweho abantu b'ubushobozi buke ntabwo ari babandi mufite ingwate zo kujyana mu mabanki mufite imishahara mujya kugwatiriza banki zikabaha amafaranga urumva rero impamvu tunabyita ko ari ikibazo nk'uko urimo kubivuga muri Nyagatare niba ubundi VUP ari gahunda nziza igamije kugira ngo umuturage agire aho avagire n'aho ajye binyuze muri ayo mafaranga make leta iba yagerageje kwishakaho mu ngengo y'imari umuturage aza akora imirimo niba ari uguharura umuhanda wuharure numvise harimo ngo abakora mu marerero agenda hakore bariko bamuhembe none yego ni imirimo y'amaboko ni ugukoresha amaboko nyine iyo ariyo yose cyane ashobora kuba amashuri murimo kubaka bishobora kuba byose bitandukanye ariko niba umuturage akubwira ati nagashera k'ibihumbi 10 baduha ariko nako tukamara amezi ane batarakaduha noneho ku karere bo bagasubiza ko direkiteri ushinzwe imibereho myiza mu karere ka Nyagatare agasubiza ati twebwe ku karere ntacyo dufite ingengo y'imari tuyitangirana umwaka iyi tariki igeze cyane ko ubungubu nukohereza amafaranga muri sisiteme ni online iki kintu BNL yaragikemuye BNL urawizi BNL kera yagiraga amagisha y'abakashi nk'abantu tubona muri aya mabanki asanzwe none ubu yarabiciye ahubwo ikoranabuhanga ubundi iyo rihageze abantu baba abashomeri ni ukuvuga ngo baba abakashi ya bose birirwaga bakira abantu BNL yazanye ikoranabuhanga aho buri kigo cya leta aho bicaye bu bwabo bakoresheje yibereye kuri mashine kuri computer nugu klika uraklika amafaranga akagenda niba bayohereza rero ku murenge sako nugu klika amafaranga akamanyara kuba ko mu murenge sako nubwo itari mu ikoranabuhanga ariko iba yarafunguje konte mu mabanki ari kamasho noneho yaba amafaranga agezeweho birumvikana babona notification
ko amafaranga ageze ho ya VUP uko kwezi none ukibaze se niba mwako kare ravuga ati twike nta kibazo cy'ubukererwe dufite amafaranga twarayatanze kandi cyatangira kugi tuvuge ko amafaranga yageze mu murenge sako se umurenge sako kabanza kuyacuruza kuko meza nini menshi by idea umurenge sako wabanje kuyacuruza abaturage beneyo bayagenewe bakaba bamaza meza ne batari babona amafaranga yabo kandi ku muntu ukorera ibihumbi 10 mesheri zami ura n'umuntu udakwiye kurenza n'isaha imwe kuyo mwemeranyije kuzajya umwishyura ahita urumva niho abateza amakiri n'ubwo ngo turi dufaranga niyo mvuga bayita ingoboka abameze nk'ingoboka okay hari igice kitwa ingoboka cyo baha batakoze ariko n'amafaranga ubundi ameze nk'ingoboka nayo ubwayo n'uwakoze kubera yuko nta bundi bushobozi yarafite urumva iminsi yose ayimara azana ingufu ze no kuvuga ngo amasaha yose iminsi yose ayimara yazanye ingufu ze nta handi yagiye kujya guhigira nkuko mujya mubivuga ngo n'uguhiga none rero niba itariki igeze ntuyamwe n'ubusanzwe ahorana gakayi kuri butike kugira ngo umuryango ubeho kugira ngo abone ubwiye kujya kuvuga mu mitekano w'imibereho tuhabanze inda iyo ugiye kujya kuvuga ibyo kwambara byo ntitwa tukibibara niba mu 2010 hajwa kuvama icyo kwambara simbizi bibara ngoye cyane igikuru agerageza kugomba mbere nka wowe yari no mu byaro imboga arazihingira kugira ngo amafaranga muri amafaranga atazajya avamo yego noneho wenda nibyo bijumba ku mungani wa Emmy bikaba bihari wenda akajya yabona nayo kugura amafuta umunyu cyangwa ku mugadi uwo mubyeyi ati nagashera no kugira ngo atifuza agashera tw'amasaka iyo afite ubushera urabwikorera upfa kuba ufite amasaka ufite icyo kubushigishiramo ufite n'amazi hari ikindi gikora ubushera migezi yarabonetse yego noneho rero urumva niba uwo muntu kubona misabune harimo ko isabune niho ibiri buve unyere wenda nuko nko nibashobora kubona mu twa boda boda tw'umunyeshuri kayi y'umunyeshuri niho biri buve yes ni karama ibiri niho biri buve niyo rero utamwishyuriye ngahumbwira na ameza ni ngo utamuhaye amafaranga ubu mwana we yamwohereje ku ishuri ejo nahoze mbona inkuru kubitangaza amakuru bavuga ngo umwana we burasirazuba ngo yaratsinze ariko yabuze ubushobozi none ngo ntiyagiye no kwiga no muri 12 y'uburezi bwibanze cyane abana bameze gutya kuko urumva hari igihe umwana abafite indoto ariko mana we ababyeyi burabafite tuzashigarukaho abyeyi bafite akazi buri abantu bibwiraga ngo kubyaruka ugashyira hari ukavuga ngo ibigega birahari umwana azabona ibiryo uyu munsi biratandukanye kurera umwana we munsi bitandukanye no kurera umwana we mu myaka nka 20 ishize biratandukanye kuko uri umwana we niba muri we yarakoze cyane agakora avuga ngo ngende ndashaka kugira ngo nzajye kwiga muri ibi bigo bicumbikira abanyeshuri ndashaka kuzajya kwigayo iki iki niki cyane cyane nk'ibi bintu by'imyuga bya TVT usanga muri aya mashuri y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 nta biriyo ntabyo bafite kandi wenda we muri we arumva ashaka kuzajya kwiga mekanika we mu kwiga uko kose kuko aravuga ngo naratsinze kandi nta muntu utsinda kubwa impanuka urabikorera cyane kuva ari no mu cyaro kandi afite n'umuryango ukenye nuko ngo yarabikoreye pe arabikora aranatsinda ashaka kujya kwiga bya bindi yashakaga none ngo yabuze ubushobozi ariko rimwe na rimwe rero ariho mana njya mvuga semana yange we aba bajyanama b'ubuzima ukuntu batanga amakuru ku mugore utwite bazashyireho n'umujyanama w'ubuzima muri buri mudugudu ushinzwe n'umujyanama w'ubuzima ariko ndabona n'ubuzima n'umujyanama se n'umujyanama w'imibereho ushinzwe kujya tanga amakuru nk'ayo ngayo ku bantu bafite ibibazo nk'ibyo ku buyobozi bukabikemura hakiri kare kuko iki gihugu simpamya ko kibuze ubushobozi nibibaho urumva niba tubona ubushobozi bwo gushyira amatara ku muhanda tukabona ubushobozi bwo kubaka imihanda kandi atari cyo kibanza ntabwo twabura ubushobozi bwo kugira ngo umwana ajye ku ishuri usibye no kuvuga ngo byavara muri budget ya leta ahubwo byonyine n'abakozi bo mu karere uturutse mu karere n'abanyamirenge no mu tugari bamukoreye fundraising uwo mwana yanarwa kujya ku ishuri rero icyifuzo hari kubera ko hari ukuntu abaturage agira ibibazo ariko kubera ko atuye na kure ya karere none se ubundi ninde wanyumva ukumva araho ngaho gutyo gusa oya no kuba atuye kure ya karere adashobora icyamere ashobora kuba atuye kure ya karere yarabuze uko agerayo icyo ni kimwe ashobora no kuba we muri we yitinya akarere nahinguka yone icyo ni ikindi ashobora no kuhaza ku karere yahagera kubera inama za buri aba bayobozi bo mu turere bararushye kubera inama za buri munsi bahorana bakabura umwanya wo kumwakira ngo bumve ikibazo cye ibi bintu n'ubwo bisaba gutorera undi muntu dufite mutwara sibo hariye dufite mudugudu hariye reka nkubwire mutwara sibo se wajya uri umujyanama w'ubuzima iki kintu minisiteri y'ubuzima yakoze umujyanama w'ubuzima inda ijyamo
mu gitondo buce yabimenye ko inda yarayigiye ubonaga gukurikirana umva bari ku impamvu bakorana n'umuhate n'ubushake baba bahagahimbaza muske ukuzanya ababyeyi benshi uko akurikiranye umubyeyi uko buri giye ukohereza SMS ya SMS yikorana buhanga ya ministante uvuga ngo umubyeyi wanje mudugudu wanje mfitemo ababyeyi 12 abanga babafite zifite ibyumweru binibi bimeze gutya bimeze gutya iyo urwaye umutwe yohereza SMS ivuga ngo umubyeyi witwa kanaka yarwaye umutwe kugira ngo bagukurikiranire hafi wowe baba arakano bamugenera iyi agahimbaza yes uko komaweza gukora kwazi baba hagahimbaza muske ariko nabandi rero none habandi impamvu ikibaca intege mutwara sibo ngo numukorera bushake ngo numukorera gatsi muri terme ya nyayo niko bavuka urumva rero uvuga ko akorera idiwe akorera idiwe none yo ushizeho wa mujyana ma w'imibereho myiza sibyo wa mugira nawe uko akurikirana nayo makuru akabona gahimbaza muske ndakubwiza ukuri mana muravuga ngo mu Rwanda mu cyerekezo 2050 twazagira hahandi aho perezida akunda amukuru w'igihugu ajya gusura abantu ukabona abantu batonze bafite ibibazo ahubwo bazajya baba batonze gushima se gusa kuza kugira ngo abaterere igiparu wabiganirire tu biganirire nta kindi kintu icyo kintu uvuze rwose tujya dukora iyo turi gushyira ku mbuga nkoranyambaga tugataginga rwose dutaginze abayobozi birimo ako kantu gashyizwe mu bikorwa ibintu byagenewe reka twumvire n'abaturage abari muri VUP uko byagenze n'abayobozi babo turagaruka mu kanya ikibazo cyanjye mfite ariko ngisangiye n'abandi ni ikibazo cy'abantu batishoboye b'abakecuru bahaye gukubura mu muhanda abandi bakabashyira mu marerero nubundi nanje namaje gukora mu marerero barangije bati wowe ufite intege nkeya tugushubije mu muhanda aho uzaguma gukora bakampimira intambwe n'abandi bagenzi banje ariko ikibazo dufite ni ikibazo cy'amezi menshi tudahembwa kuva mu kwa 7 n'ukwa 8 n'ukwa 9 n'ukwa 10 reba ukwa 11 aho kugeze ubejo bundi nibwo baduhaye agukwezi kumwe 8,500 ubundi baduhaga 10,000 ubwo ngo bakozeho aya hejo heza ibyo ni byiza ariko ayandi mezi tukaba tufata n'amadeni hirya na hino turi kuvuga tuti nituva muri uyu muhanda ubwo batugeneye ako gashera turakabona twishyura uwo twafatiye ideni none amadeni nayo kutuzengereza tukayoberwa twaja ku murenge ngo umumanuke kuri sako twagera kuri sako ngo ubiri gupfira ku muyobozi wo ku murenge ubwo byose bikatuyobera ahubwo n'abapolisi bageraho kudufasha komanda aradufasha mu buryo buhagije ati aba bakecuru uko bagiye kugwa nzira bitebyanyu biri gupfira ku murenge biri gupfira kuri sako bitebyanyu bakaguma batujarajaza guco nico kibazo dufite cyo kudahembwa kandi turi abanyenyeje nkeya kandi twakoze icyo kibazo kiratuzengereje abana bakaburara nanjye nkaburara n'intege zanjye nkeya kandi ndi gukora babo wanjye arashaje yujuje imyaka 101 none kugeza ubu yakoraga yajyaga gufata nk'udufaranga haruguru nyine kuri sako mukebaza kusa nk'aho bamuhagaritse ariko amajwi aba menshi mu baturage bakoranaga nyine mu muhanda baramubwira bati baramwohereza bagira bati ufite umugore mutoya nyamara ariko nanjye ntago ndi mutoya kuko nujuje navutse 4 nuko ariko ndihangana nk'uko murera ndimo ndamurera mbega muri make none amudufaranga yafataga nta kitubona inzara imaze gushaka ku muntwara kandi yarakigenda buhoro buhoro nuko tukavugana kamfumbata mbega muri make y'amafaranga rero bageza naho bamuhagarika ntabwo na n'ubu arayabona aracyategereje kubera kwihangana akazi k'umuntu mukuru bari mwamezane tukaba twifuza kugira ngo bagumye nk'uko umubyeyi yagize ati dutere inkunga abantu batishoboye none na n'ubu nyine arimo arashaka kunshiza nkaba nifuza yuko mwamumfasha nyine tukabona akaba gitera imbere mbega tukabona ibyo birarane byose ntabwo mpagaze gutya mbega ntagira agasambu ntagira mbega naho ahagaze ari gusa arakora
urebye bayaduhemba nabi ibaye wenda nko mutuba dufunza makinze na 3 wenda bakaduha 2020 wandi ukavuga kuti ndahahamo 5 ayandi 15 ngurema gatama nanga kaguru none bado yaduhemba ngicagu cyagu ugasanga narindikishije ndi ya madeni ndishiye nta cyogamariye ariko ugasanga ngutwizigame nta musaro gatanga nkuko warishakaga weho ubo wayakoreye ubu mfiteyo amakinze ni 3 oya ntago baduhemberije kubera kuko twadushagira ngo kende nitwirangize baduwa amafaranga ngiye muri VIP ndakoze ndatashe hati nasize munda none kuwoze kurashize ukundi kuraje ukundi kwikubisemo kugeza hagati none bagiye kuduhereza bahereze ka kandi aka kakinze ni kamwe ko bakatagaho 300 ngo na komisiyo ntacyo turabona eh bazana ntica n'igiza kadize ni kamwe ubwo hagasigara akandi kandi nako kari kariyo guco guco ntacyo yatumarira ntabwo gadukura mu bukene kandi duhora baduhemba urucogocogo ikinze nimwe guse wayikora iki mu rugo wawe urete ushashye kune buryo naho muri VIP ntacyo nakuramo ni ikibazo kwifuza ko baje baduhembera igihe ubundi amafaranga uko bahembwa amafaranga imembe pero zabo zitegurwa n'umurenge umurenge ukazigeza ku karere kugeza uyu munsi ku rwego rw'akarere nta kibazo cy'ubukererwe dufite Ni hamo sanga kubera ko ubu ngubu hari gahunda yuko umuturage atakijya kuri banke ahenderwa kuri telefoni ye ndetse utara nashoboye harimo abakecuru batashoboye kuba bafite ayo masimukadi n'amatelefoni hari option yuko bayafatira kuri banke ariko umuturage yagize ikibazo kuri simukadi cyangwa kuri telefoni yegera umukozi w'umurenge akamukurikirana akamufasha ariko kugeza uyu munsi iyo complaint nge narizabijyana shoboka kuko sofana complaint nditwari twakumvise ku rwego rw'akarere n'ubutumwa icyo twakora ngiye kubukurikirana ku rwego rw'imirenge yose twunze ku icyo kibazo naho cyaba gihari ku rwego rw'akarere abakora imirimo yoroheje dufite target yo kuzakoresha abagenerwa ibikorwa 2183 uyu munsi tumaze guhetanga akazi ku bagenerwa ibikorwa 2300 ariko ifite components nyinshi utakora imirimo y'amaboko yoroheje azakora imirimo y'amaboko isanzwe ya classic public works yego badafite imbaraga nabo badashoboye gukora badafite n'umuntu ushoboye gukora baha yes mwabyiyumviye rero umuyobozi ati twebwe nta kibazo atareko tujye kubikurikirana tere no mu mirenge ariko nuko twagerageje guhamagara kuri Minaloc ntibabasha kuduha amakuru twashakaga kugira ngo tumenye ibi bintu kuko urumva ubakuriye ni Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ni nawe wakabaye ajya gukora iperereza ibintu kugira ngo bamenye ese koko iby'akarere kavuga nibyo kuko abayobozi hari mvugo za kiyobozi zateye ikibazo turakimenya tugiye kugikemura twebwe ku karere nta kibazo kihari ubwo kibazo bajya kugishakira ku murenge sako uriko byumva inkuruma rero nka Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu nifite kuba yajya kureba koko ese mu byukuri ibyo ku karere bavuga hari proof zerekana ko ayo mafaranga yoherejwe yameza ne yaroherejwe yahezehe Ujo no gusanga hari n'ikindi hari n'ikintu babwira abantu ngo twebwe ku karere nta kibazo dufite kandi ugasanga transfer nkizo nkizo zo kohereza amafaranga gutyo hari igeze igenda zikaba we uri ya director w'imibereho y'abayobozi b'imibereho myiza mu karere ka Nyagatare akaba bivuga gutyo bamubwira ngo barayohereje amafaranga gitendetse maho hagati atari yanamanuka ngo agere kuri ya banki ifite ikoranabuhanga sako yafunguyemo yafunguyemo konti ndore ko Jean Marie nawe iburusera baserereza umuntu hari ugo kamasho banki bivuga iki nizi banki nyine z'ubucuruzi zikarira nozo zifite mikora nabo hanga hafi ya zose ariko ni nabyiza buriya nabwa bankubisa gashyitu kwitama yego urumva n'uburyo bohereza aya mafaranga akensha ava mu bigo bimwe na bimwe bya leta kugira ngo azaje kugera kuri ayo mabanki nanone nzasako zafungujemo konti hari igihe usanga hari uburyo bitihuta noneho uwo ku karere wakaguma yisha yati twebwe nta kibazo dufite umuturage nawe ati ndabaza ndi ko mu kukarere mumbira ko nta kibazo nayo iri kuvuga ati se akarere ntacyo kara kandi ibintu rero buriya byinshi byo muri leta byicwa no kudagera gikurikirana nicyo kintu kiza umwe gusa akavanga ngo nyene akritse ni akagenda kiryamira hari ijya shaka no kuba wayohereje amafaranga ya bounce nzi cyo bita kugaruka kuri konte zanyu mwe mukaguma muririmba ngo amafaranga twarawereje kandi amafaranga yenda yaragarutse icyo ni kimwe birashoboka ko nk'ubu ngubu hari banki ntavuze
kanayo navuze imaze iminsi ifite ifite ibibazo by'ikoranabuhanga mana abantu bakohereza amafaranga amafaranga yabanda y'abantu babika muri yo bank yose sakagaruka uri kubyumva none ugasanga abanyiri kuvuga ngo nge nta kibazo mfite ngo nge ngo nabo system yange ifite ikibazo kandi mu minsi yashize waratanze abatangaza ukabwira nabantu uti ngo hari ibyo kuvugura no kubaka koko ariko umuntu agahagarara kumagura buri harimo ikintu rero abantu mwabantu kutemera ukuri kubiriho ntabwo ari cyo gituma abantu cyangwa se ngo bitume wenda abantu batakwe burya kubwiza abantu kuri ukavuga ati muri iyi minsi turimo turavugurura hari ibyo turimo kuvugurura ubwo icyo kibazo cyaba cyakozereka mutwihangane rero mwongere mu bikore tubigerageze ko twafasha abantu no kubwira umuntu agashara kaje afite ikayi kuri butike yari yarayabwiye harya babita abandi bakadogo sibo bakunda gucuruza mu mabutike na bamurokore na bamurokore na bakazunga ayo ni amazina y'abantu bafite butike zo muri karitsiye ubita numva hano yubusore wajya ataha oya butike hafi ya zose zo muri karitsiye kwa murokore kwa kazungu urumva urumva rero aba yarayabwiye kazungu uwo ngo cyangwa murokore ati rwose mana ati ejo nzakwishyura ejo nzakwishyura noneho yajya kumva ngo ya banki yamuteje induru cyangwa yamuteje ingaru amahana nyagasara atagira no kwibaza noneho murokore ndamubwira ngo murokore rwose kubwiza abantu bo mwihangane hari ibyo turimo tuvugurura nibura n'umuntu burya ngo ururimi rurarema baduhinduye abatekamiti ururimi ngo rurarema akubwira gutyo ukareba ukabona murokore n'umusubira imbere umubwira ibyo wamubwiye ubushize ukahita umubeshya ibindi ariko nibura ngo ntabwo biri gukunda ubu nazi kubwira murokore kuri kose nta bakwiye ko bizakunda mu gihe iki n'iki urabutegereje nda hanyuma rero Jamari Brussel arimo aravuga ati baze nawe amafaranga 10,000 ku ikenzeni ati ko numva bitoroshye ibibazo uwo muturage udasobanukiwe gutyo kumubwira ngo niyegere umuyobozi w'umurenge ubwo bahurira hehe ahubwo se bashyizemo hagati umuntu wamera nk'umuhuza ngo ubwo wowe wicaye aho muri studio wakubwira kubonana n'umuyobozi w'umurenge ubwo byakoroye gusa icyamere abayobozi iyo duhawe abayobozi batubwira ko ngo abayobozi ari abagaragu b'abaturage ngo ubundi twebwe nitwe ba bosi babo siko batubwira ubwo rero ubundi byagombye kuba ari ihame ko ngewe umuturage niyo naba ntafite inzara mu mano kubonana n'umuyobozi w'umurenge biba ari ibintu bitari ibintu bihenze rwose bihaba ari ibintu bisanzwe ahubwo kwa nzagi gitifumure uriya ikibazo rero gitifumure nuko bamuhoza mu nama bamuhoza mu nama babahoza mu nama nyinshi kandi bari baramuhaye iyo modoka yo kujya yirirwa azenguruka umurenge ajya gukemura ibibazo by'abaturage ajya kumenya abaturage ahangaha hakenewe iki kandi buriya uzi ukuntu byaba biryoshye gitifa agabanyirijwe izi nama za hato na hato ahoramo noneho barangiza ahubwo bakamwevari wabagendeye ku kuvuga ngo katurebe raporo yawe ifite n'amafoto kandi n'amajwi iyo uburyo usanga abaturage buri gihe uburyo ugenda abaturage bari aho uburyo mwagariye n'ibitekerezo byabo ukabiza akaba afite umuntu navuga ngo umeze nka Pierre ku murenge bagendera n'ushinzwe gutanga raporo y'ikiganiro cyose uko cyagenda ubu icyiza cyabyo kubera ikoranabuhanga kohereza amajwi ni mu masegonda uri kubyumva ku buryo uyu munsi uba waganirije abaturage bari muri aka kagari abo muri uyu mudugudu ejo ukaganira n'abandi ubuzima bwa gitifu bukaba mu baturage ubuzima bwe bukaba mu baturage niyo mpamvu bamuhaye iriya modoka uzi ukuntu bizaba biryoshye n'ahatari ibibazo erega n'ahatari ibibazo bakeneye nk'ibi ngibi byo by'umutekano w'imibereho bakeneye ko abo ba gitifu baba bazanye kubera ko bo bafite imyumvire iri hejuru bumva neza gahunda za leta bakeneye rero kugira ngo icyerekezo 2050 tujyane ba gitifu baze badusange iwacu nibo bafite uburyo bwo kutugeraho twebwe nta buryo dufite bwo kuzamuka katujya hejuru iri tunabwizanya ukuri uretse no kuba badafite ibyo bibazo bano bantu bafite ibitekerezo byinshi umurenge ukeneye cyane umurenge wo gusa igihugu gikeneye kirabakeneye buriya hari abantu bafite mind bashobora kubafashisha igihugu rero reka twumve iyi ndirimbo ya Meddy tugaruka mu kanya na topic yacu tugeze muri ya saha muri wa mwanya wacu rero w'insanganyamatsiko ku 105 n'igice kimwe yes imanzi radio imanzi ariko hari akantu utaranduruka isura y'umunsi yego hari ibintu mbonye kuri social media abantu bazajya gusenga ku isabato ndabona abo mu nzego z'ibanze barimo kwandikira abapasitoro ngo mu rwego rwo kureba ko abantu bose guhera kuri 18 kuzamura bakingiwe covid 19 basabwa kuzaza bafite
ibigaragaza ko bakiriwe musengero zose mu Rwanda cyane bore zinzengero rezo ariko nisa emiko yikanze bura nta kintu kirimo ara oya buri emiko yikanze nturi mu bantu bakwepse urukingo yenda gute zombi kabisa ahubwo ndi kwibaza nti ni nibireba mu Rwanda hose muri rusengero rusengero ruri mu mudugudu urukumbaze byananira rega ndago binanira tugari cyangwa se ndumure oya buri mudugudu n'ukuvuga ngo mudugudu azafata ya komite bajye kubigenzura bamuha abanyerondo tuvugana za hadasa bitsi n'ano rwari hinsengero yisha nago zifuweza hawe byangombwa ntago rwose byananira rwose kuzimira ngaho tubwire ngo iyo nkangara yawe isigaye miki ku bindi byose wabiduhaye uyu munsi noneho ndashaka mama bibi mwe ajya nyiha ngo ndabaza ngo kwambara kubereye umunyarwanda cyangwa umunyarwanda kazi no kwambara gute ishabure nibutse abantu badukurikira nimero zacu ni 0788536569 kuri Airtel ni 0773 60 96 96. Namwe mutubwire kwambara neza kubereye abanyarwanda ni ukwambara gute ko mu mabina bonye niwe muntu ugikunda kwikoma aba.com kandi aba.com usigaye twihimbira imyambarire urareba ubu hajeho n'ibintu bya creativite murashobora kwambara rwose igunira yahinahinnye ukuntu uzarebe mu imurika ry'imideli reka twumve uyu muntu we ndabona bangutse radio imanzi alo Esa chao. Bo ngewe icyambere buryo ku kijyanye n'imyambarire sinjya mpatinda cyane. Icyo nzi cyo nuko bigora niyo umuntu atari yabimenyera. Naho iyo abantu bamaze kumenyera ibintu babona ari ibisanzwe. Reka twakire. Manzi alo. Wapi telefone zanze? Ikibazo cya telefone gihari. Ambo nakuvuga ngo icyo navugaga ngo iyo umuntu ataramenyera ibintu kuko ndabyibuka neza mu myaka yashize abakobwa bambaraga amapantaro kajya unyindi turutse nko mu mugi ukaza wenda tuvuge kwa kundi wagiye gusura nyogosenge Kigali uvuye mu cyaro wahagera nk'umwana wabaye wa mbere akakugurira agapantaro urumva usanze nababyara bawe bakubita mu dupataro ukagenda nyine wajya kugaruka iwanyu akavuga ati ye baba we ndaya bati icyumweru kimwe amazi Kigali yabaye indaya numva nta kindi kintu umuntu wambaraga ipantaro mu cyaro wabaguri indaya kubwa abandi banyacyaro bagenzi bawe cyangwa bene wanya aho ngaho wahita guba indaya kubera ko wambaye ipantaro rero imanzi alo alo yego turakumva bageza mu mabiri mwiriweho mu mabiri rero iri imyambaro ibereye umunyarwanda yego hano mu gihugu cyacu yego no kwambara ukikwisa yego yewe hari umukobwa twahora yambaye ipantaro yambaye n'ishati na kakane ngo ni isutiya nagufata birimo yagiye kongo aramubwira ngo wigire isoni we twereke niyo wabyambaye ariruka ati ntago mbereke mwarimu ugiye kumuhohotera ariko ubwo hano ruguru ya sitade oya ngewe nayo ndimo ndacuruza ahubwo yahagaze hano kuri sitade yambaye umukondo uri hanze nyine yambaye isutiya n'imbere ishati indi igaragara nawe bimutera isoni ariruka ahina ishati nadapira akajya mu giturage ne bamwite uko atare turinda yo mu mugi asize n'umunwa ayo mwambaro w'i Kigali akaba n'umwambaro w'umucyaro rumbiya n'indi myenda ibereye umunyarwanda ugiye mu cyaro umucyaro banagutera n'amabuye ngayo ngo urakoze cyane ibyo uyu muvandimwe avuga nibyo ni ukuvuga ngo ubundi umwenda ubereye umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi ni ukumenya ahantu ugiye urumva wamugani ntuzaba ugiye muri soire uzaba muraba muri kumwe ko muraba mwatwitse mwahakunguye muraba mwambaye ubusa nyine nugenda wambaye ingutiya uraba wababihirije
ebundi umwambaro umuntu yambara uretse ko gusa no kuvuga ngo nibugiye nkungugiye ku ishuri ry'umwana uri umubyeyi ukagenda wambaye ya myenda uzi nawe wambara itari buheshe cyubahira umwana wawe muri icyo kigo aho uri buhinguke n'abayobozi b'ikigo nabo bwabo bakabigiraho ikibazo ikindi noneho gusa nge abantu bagwikubara bikunda umuntu akavuga ati ni sexy ni ibintu biri sexy akagenda yambaye ibintu biri kugaragaza amabere kuko yubajije nyiruko byamara kuvuga ngo uburenganzira bwanjye yego no uburenganzira bwa ariko buri kibazo rero ahantu kiri kubera ko buri buze kunyura mu bantu uburenganzira bwawe kuba wabyambaye ariko kubera kuza kunyura mu bantu biraza rimwe rimwe kuguteza navuga nk'umutekano muke nawe urumva abantu nibashungera birabangamira umutekano wawe kibazo ahantu kirimo bi watangiye uvuga ko nuko abantu baba batabimenyera nyine iyo abantu bamaze kubinda kubwiza kuri reka nkubwire ese bazabimenyera tutabyambara uyu ngo yarajamara arimo aravuga ngo kwambara nta forumire bigira iyo bitabangamiye abakureba ubwo uba warimbye kuko umuntu ngo yambarira abandi ubo nyine biterwa nabo muri kumwe uko babifata arakoze cyane ikintu nanye ndemeranya nawo iyo bitari bubangamire kuko abantu bajye babizemera nubwo nuburenganzira bwabo ariko kubera ko nubundi wambaye abantu urimo sosiyete urimo yese abantu ahantu uri bugende unyura ukabona nyine ko abantu byababangamiye none ikintu bigora nawo nkuko nabo bikubwiraga ubu ngubu umwenda w'ipantaro mu cyaro hose abana barayambaye izi makiyaje abagore bashyiraho bibasiga ku munwa ahantu hose mu Rwanda barasigaye babikora kandi ukabona nta nicyo nta ntacyo kibazo biteje kubera ko bamaze kubimenyera bura nge bwa mbere mbona umugore utwite yambaye utudukanzu tugufi basigaye bambara n'ukuri kubana eh baba we uruhu rwavuyeho urumva baba we warorosotse ndavuga n'imane n'usi mubyeyi ashobora kwambara akantu kameze gutya ahubwo bakombona ibyo abanyamujyi basigaye bambara birirwa bambaye narabimenyereye ngiye babara ntabwo ikibazo hano kirimo bi wabimenyereye kuko ubibona kenshi none uyu munsi twebwe erega iyo turi hano tuba turi kwigisha abantu imibereho uko agomba kubaho mu bandi sibyo uyu muntu nareka kubyamara uyu munsi bazabimenyera rya nyine ntago bagwaho nyine bizarangira biyambara ibindi ahubwo ndumva ntago dukwiye kubwira bambara ahubwo tubwira bareba bambaye imyambaro ntabwo uzigera ubuza umuntu wavutse abona kureka kureba ni nkuko utabuza umuntu kuvuga nareba ariko reke kubangamira uwambaye nyine ariko ugomba kubuza ingo ngiye hehe ugahita bumwambara uri bwambare hagendeye ku hantu ugiye nawe muri kumwe ntabwo uriya gusenga ngo ugende nk'ugiye mu kirori cyuko wa gatanu cyangwa se muri weekend ugomba kugenda nyine ugaragaye nk'umuntu ugiye ahantu umuntu wambaye umwambaro wo kogana mu mazi nubasanga aho barimo kogana nawe ukabaseka ahubwo uzaba ari wowe ufite ikibazo kuko mu mazi kogamo ntibajyanamo amakoboyi ntibajyanamo imishenyero ntibagira gute urumva nanone mu bukwe iyo tugiye mu bukwe turahubaha ukambara umwenda mwiza nawe w'ukujyana mu bukwe ntabwo uzashyiramo ya yindi uremana isoko birumvikana gusa ikiriho muri rusange umwambaro mwiza ni umwambaro utaza kuguteza ikibazo ku bantu bari bukubone nubwo ari uburenganzira bwawe ariko gerageza kudakabya kuko hari igihe usanga niba ari nk'ikirori murimo koko muri bube mwatwitse mwese mwambaye ubusa ukabona ko ntacyo bibwiye abo ngabo muri kuko mwese muri kimwe mwese niko mu mwambaye ariko kimwe nano n'ukuntu nkurumva nk'ubu hari umwambaro umuntu wifite imodoka ye yiyambarira kuko ari buri bugende mu modoka akavamo yinjira ahantu muri ofisi nta n'umuntu yabangamiye ntacyo ariko uri bugende n'amaguru ahantu uri bugende maze nawe ugakubitamo bya ubundi nicyo kibazo twifitiye ugakubitamo ibimeze nk'ibyo wa wundi wamubonanye wa munsi wamubonye hahandi kandi yari mu modoka nta muntu umubona wenda tuvuga yambaye akenda k'imbere ko wenyine niba ariko nabyo nyamara n'abatwambara agakubitamo akenda k'imbere gusa agashyiraho akantu k'agashati cyangwa k'agapira karenzeho kanzunyu kandi uwo yabibona we ahantu agiye kujya tuvuge nk'urugero wenda ni umwambaro yabonanye umuntu wisohokeye nk'ibyo ngibyo byose nimugoroba afite abantu agiye kwiganirira nabo ahantu muri resitora ya VIP yes aramubonye yivira muri parikingi aho paritse imodoka ye arimo kuzamuka wenda anyuze muri asanse agiye kugenda kwicarana nabo numva ahantu anyuze nta bantu benshi bahari nabo yajennye muri make bari aho ngaho noneho undi nawe akabazi wenda nk'ubu nk'ejo azajya kuvuza nka murumuna we kwa muganga aribwirirwa ajya hariya agaruka hano kuri farumasi kwa dogiteri gutanga ibizamini kujya nawe akagenda yambaye ako kantu kandi aribwirirwa azenguruka mu bantu benshi nyine nk'uko na jamari rwose abivuga niba uriganya umuntu ngo yambaye umwenda reba nawe yawambariye n'uburyo yararimo urebe ngo yarari mu mwanya umeze gute ikintu mbona ku myambarire kuko ibi turi kuvuga kenshi mwumve biri ku itabi byumvikana cyane kuba ku gitsina gore
no kubagabo abagabo se uyo mwamanuye bya bipataro mwabigereje pe cyangwa mwambaye ibindi imbeba zariye wa mugani wa babandi ngo ni ibindi imbeba zasiga no kwagakunda abandi imbeba babisaye imbeba ari gikurira umwenda wa ukundaga ni mwe muzigaburira imbeba urumva ariko ngewe ikintu mbona hari umuntu wambara umwenda nawe yagenda mu nzira kabana rajeru nyine nyine abandabizi kuko ajya guhita mwenda mu gitondo abazamuye mushena nabo bantu ari kunyuramo impamvu uramutse uyambariye iriya mukonda utya yego kuno numva na inama yanjye niba wambaye umwenda ugenda umanura amanura urumva ukumva ubangamiwe nawo wagera hano wicara ugasanga ugiye kwitabaza udushako shuterekaho ugiye rero mana kubeke wambaye nawo ibyo aha Mr. Mariko aragarutse ati myambare rero ati nge ntacyo ndi buyivugeho nta mijugujugu nshaka kabisa ati gusa kwambara ibyo ushatse ngo ni uburenganzira bwawe nyamara wirengagije ubw'abandi ndabinenze muramuke na Hejman Mariko ndakwemera gusa kandi uzi ko wambariye n'abandi nibyo ari kunera nibyo ariko nyine uri kuva ubundi uriya muntu wambaye nk'uyu waduhamagaye urugero yaduhaye uriya muntu wagize ngo akiri mu nzu hari ikibazo yarafite nta kibazo ari no mu rupango yabo nta kibazo yarafite uri kubyumva ari no mu modoka ye aho yaje yicariye mu modoka ye nta kibazo yageze agira ikibazo yakigize ageze mu bantu batangiye kumureba cyane nibwo yatangiye gukurura ko gapira kakigiza hasi kandi imbere nta kibazo ari n'ingero nyinshi anigero nyinshi umuntu abafite ugasanga umuntu kabaye ikigali nibyo yambara yabagiye kujya mu cyaro akabitsimba ahantu akabere n'imyenda yihariye ariga nta mpamvu y'induru nuko reka mbabwire ntama niba amugana abantu batarabimenyera bizagera igihe nyine wenda abantu babimenyera uretse ko nanone muri ya mico mihahano duhaha twe twaravangiwe ku buryo bukomeye twaravangiwe hari ukuntu abahungu musigaye mwambara utumvaze mana nyagasani nyagasani mwahindutse abakobwa byarize uko basigaye bambara utuntu ya none ware mara wasigaye ubucupa gusa se cyapa Dodo mwambara nuko iko mana nkavura ko semana yange ngo abana uyu muntu oya buriya rero bw'abantu mwe nguzaba umugabo bamubona kare reka mabwiye no arakaraga gaherutse guca ku bana nyambaga donc urabona hari stile abahungu badukanye yo kwambara bino bi papa cy'ibikamambiri cyangwa ibibodaboda n'iso gisirigira mwivi nyine ngo abakobwa barakamanitse baravuga ati turabibutsa ku byo ari nawe merutse kuba nabambaye amajipo urumva ngo turabibutsa ko ibyavugiye mu nama y'ubushize ngo nuko abagabo bambara gutyo ngo nta mugabo ariko byombo nagenzuye neza ntago ari ukubacira urubanza abo bavandimwe ariko mu by'ukuri iyo myambarire ubona hari ukuntu ikemanzwe reka nkubwire nujya gufata abantu b'intwari dufite muri iki gihugu uri kubyumva aba bantu b'intwari bageze ku bikorwa bifatika babandi bagiye bafata ibyemezo handi bavuga bati dufata ikintu ari abasore b'imyaka 30 cyangwa ari abasore b'imyaka 2026 ndakubwiza ukuri ntabwo bitwaraga nk'ibyo tubona hanze ahangaha ubundi ikintu n'ikimwe uzaba umugabo umubona kare dore ikintu cyo kwitabwaho ugiye kwambara ugiye gukora icyo ari cyo cyose menya ngo ahantu uri hari abandi icyo kintu abari bukurebe barakubona gute kuko burya mama B tujya tuvuga imibereho no kuzamura ubukungu hari ikintu nizereramo icyo dukora cyose turicuruza muri marketing muri menyekanisha kwebwe turi ba manager ba ari cyo ubutanga mu bantu nubwo ngo niba umbonye sibyo ari cyo usoma mu amani nkaza kugira icyo mvugana nawe burya hari ibintu bitanga makuru utari buze kuvuga cyane ibyo bintu cyane rwose iyo udafite ubushobozi bwo kubyitaho burya nta n'ubwiterambere ryawe riba ryoroshye oya urumva nta gufata umwenda wowe na nko mu rugo uba wiyambariye bishikopu ushaka n'agasengeri karaho ugiye tugiye muri interview nta wambara iyo nshabure nduzi ko ari nshabure z'amapantaro cyangwa ya mapantaro imbeba zariye hari umusore waraye wajya muri interview ngo anyambarire zawe kubera ko ubuzi ko ako kazi ukababaye ntabwo ushaka kwambara ibintu bidahaye atanze agaciro menya aho kuyambara aho kuyambara rwose hari aho kuyambara abantu bakaba ati watwitse kabisa urumva watwemeje menya aho tugiye tuhambarire kuko iyo twambaye ntabwo twiyambarire twambaye kuko uzareba iyo wambaye neza ukagenda ntawe ukubwiye ngo wambaye neza burya nabyo ntabwo biba ari sawa hano hari uwohereje ubutumwa ni umuyobozi yavuze ati kwambara ukikwiza nawe bitaguteye isoni mu bandi ni ukuvuga ngo ni ukwambara ukikwiza bitaguteye isoni mu bandi iryo jambo mu bandi kuko iyo utari mu bandi ubona wabemeje muri dushu ukagira isoni nonese nyine wazigiraho nyine ni ukuvuga ngo iyo umenye iyo uri wenyine
uzanareba nibyo ndimo mvuga nuko uvuga ngo umuntu arigendera mu modoka ye agenda age kwicara ahantu muri restaurant zino zisigaye zigezweho yaje modoka ya Paris yageze gute nta bantu abantu yahuye nabo kugeza hari bwicare ntibarenze babiri cyangwa batatu kaye nabo bihutaga bigendera nta nuwamwitayo aza kuhaguruka yongera yitahira nko ngo nta muntu yabangabe n'abasirimo bari kumwe nabo bicariye nta ntiwarabuka ariko ndi azi ko ari bwirirwe mu isoko kwa mutangana arimo kuzenguruka nawe ati aho yonabye bonyanya aho yonabye umugabo w'ubusirimu di cyangwa umugore w'ubusirimu ati naye yego gusirimuka aha yewe wamana we nzaba mbarirwa n'isoko ko usirimuke ariko icyo ngicyo nicyo tubagireye inama tumenyereza ko ugomba kuzirikana nabandi ntago ari we wenyine oya burya niba ukenera ko abantu bakubwira ko wambaye neza nyine bya abantu bo barashukana mbabarira umuntu paragenda akakubona wambaye impenure wambaye ubusa yarangiza ati wambaye neza ayiwe abakubwiriyemo yabona wambaye utundu tuguhambiriye utubona watugereje iriya ati wambaye neza ati wambaye neza kandi arimo kugushunyera cyo nakagaruka yego akagaruka turagira ngo dusigiremo iminota odir giye kuza kubagezaho amakuru mu kinyarwanda mu kanya nyuma yaho araza kuza icyokezo cy'imikino bamucoma bacu bameze neza cyane barabumupira yego barogeze izo champions league matches za nimugoroba mwumvise ko dufite abasore bashoboye rwose muze kuhaba babe hafi cyane nibavane urushinge babakubaganye ejo nk'iki gihe saa 12 tuzongere duhure ciao ciao.